Ndasambana, mbibabwire. Igorata mukobwa. Wicara Iyi mukobwa ntitwamukomera Gusambana amashyi. ni icyaha. Arasambana, reka mbibabwire. Reka, Ubona icyo cyaha asambana. nzakizire. Dushatse twamukomera amashyi rero Asoni. kuko Ntabwo arasambana wabuza kandi gusambana. Mwakoma amashyi ko ntabwo murimo Ntabwo kumva yuko nzabireka. asambana. Njyewe yangerekanya kumenya Ndasambana, muherekanya mbibabwire. arasambana. Uyu ni umukobwa w'i Rwanda Gusambana ni utajyaga icyaha. iw'i Rwanda warasambana. Icyo cyaha nzakizire. Rata muko Asoni. Njye ntabwo wabuza ubaje gusambana. kubivuga, hariho ababicecetse Ntabwo barabizinga nidekaraye. wagira ngo ntabwo Ntabwo babikora gasha. Ngaho nguko ntimwiyumviye. Noneho sha njyewe abo tubyumva kimwe n'abo tutabyumva kimwe, ariko muriyumviye. Njyewe ubwo ngarutse kugira ngo tuganire turebe tu uyu mukobwa muzi ngo yavutse ryari. Navuga ngo abakobwa bavutse 2020, mu mwaka w'2000 kuzamuka, yewe data we, niba byarabagendekeye bite? Ubu se mbivuge? Ibaze jakati gusambana ntabyo nareka. None niba mu Rwanda batarimo kudushyiraho ishuri ryigisha ibyo bintu, umusore w'iki gihe uzahangana na Jaka akagira icyo amumarira ni Ndasambana, uwuhe? mbibabwire. Mujye mumubwiza ukuri. Ngo gusambana ni icyaha. Reka, Abakobwa icyo cyaha bavutse nzakizire. mu mwaka w'2000 Asoni. n'abahungu Ntabwo wabuza bawuvutsemo. gusambana. Imbaraga bakeneye ku bahungu ntabwo abahungu bazifite. Mbibabwire. Ntabwo bishoboka tu. Abakobwa bavutse 2000 barisobanukiwe bishoboka. Yeah. Iz'imirambararo, iz'imenesha, ibyo bakeneye birenze ibyo dufite tu. Uyu mukobwa ati gusambana ntawabinkuramo. Noneho hari uburyo bamwita Jackie. Jackie hari uburyo yakoze, niba ari prank badukoreye ntabwo mbizi neza, ariko njye nabigereranya nka prank badukoreye. Aragenda ngo yabatijwe, ariko aratangira ati kubatizwa ntibikwiye ibigerageza umuntu ahura nabyo iyo amaze kubatizwa. Iyo avuga ati kubatizwa ntibikuraho kuba nasambana nk'uko byari bisanzwe, ntabwo byari biri bube byiza ibigeragezo. Iyo avuga ati ntibyakuraho gusambana, warasambana, aravuga ati njye ndasambana. Iyi video nimuyibonye sinyiberetse. Jackie ati njyewe ndasambana. Mbibabwire. Noneho ubu uyu ni uwitinyutse akisobanukirwa, akabishyira ku ntuza kuri YouTube na za TikTok, tukamenya uko wasambana. Ubwo ari ku isoko arimo ariyamamaza. Urumva yariyamamaje, aravuga ati njye ndasambana. Yuhu, abandi bamamaza bari kwiyamamaza, mwe muri hehe? Ikigaragaza yuko ari ku isoko kandi yiyamamaje, nimureke tuzarebere ku nka zo mu burasirazuba. Inka iyo bagiye kwitwara mu gikomera bayambika iherena. Najyaga afite amaherena arenze atatu ku gutwi cyangwa ku mazuru, ni ikigaragaza yuko nawe ari ku isoko. Ubu ni nk'inka yo mu burasirazuba. Icyo cyaha nzakizire. Jya ku buryo amaherena afite amwemerera kujya mu gikomera. Ndahangaha ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Rinde, wowe. Ndasambana, mbibabwire, mwicare Abo mubizi. tudahuza ni ba Gusambana ni icyaha. Uzamubwire, bamubwire Icyo ngo cyaha ibi ngibi nzakizire. urabeshya, uzabimbwire. Njye ntabwo wabuza gusambana. Ndahangaha ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Noneho uriya niwe mukobwa Ndasambana, wabashije mbibabwire, mwicare we yabashije kwisobanukira. Gusambana ni icyaha. Uvuga ati ikintu Reka, icyo cyaha nzakizire. ikintu cyitwa iki umupuri navukanye Njye ntabwo wabuza gusambana. Kambatura Ndahangaha akaririmba. ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Ndasambana, mbibabwire, mwicare mubizi. Hari umutipe Ngo gusambana yararimbye ni aravuga ati icyaha. mbega inana zifite Reka, icyo cyaha imiriro, nzakizire. sinarota nshembe inyecuru. Njye ntabwo wabuza Izi nana gusambana. zifite imiriro. Ndahangaha ndidekaraye, Inana ntabwo zifite nzabireka. imiriro byataye, ariko Ndasambana, rero mbibabwire, imiriro bafite mwicare mubizi. Nta Ngo musore gusambana wahoze ni icyaha. umukobwa, nta musore Reka, icyo cyaha wazimya nzakizire. umukobwa umuriro keretse umusaza. Njye ntabwo wabuza gusambana. Umukobwa w'ikigeli, nayo mpamvu reba Jackie, buriya wowe uri umusore ugahangana ngo ugiye kuryamana na Jackie, urareba wamumarira iki? Ngo gusambana ni icyaha. Kuba wisujuguje uri Reka, ingegera. icyo cyaha nzakizire. Jackie agomba gushaka umugabo ungana Njye ntabwo nka wabuza se gusambana. cyangwa ungana nka se, Ndahangaha ndidekaraye, ufite ntabwo nzabireka. amafaranga. Ndasambana, Bamwe mbibabwire. nyine Mwicare mubizi. bamwe bo muri za Ngo gusambana ni icyaha. abo ngabo. Reka, Aho icyo uri cyaha umusore w'iyi nzakizire. minsi ngo ajya kuramugera imbere. Asoni. Njye ntabwo wabuza gusambana. Umukobwa nyine uburyo Ndahangaha uyu ndidekaraye, yarisobanukiwe nawe, ntabwo nabonye nzabireka. uyu yarisobanukiwe. Ndasambana, Hari undi mukobwa mbibabwire. nawe nigeze kubona Mwicare mubizi. wisobanukiwe, aravuga ati Ngo gusambana ni icyaha. abasore ibyo bafite ntabwo Reka, icyo biduhagije. cyaha nzakizire. Ahubwo si wabarangira umuti Asoni. Njye ntabwo wabuza ahantu gusambana. bakongerera ubushobozi bwo kugira ngo Ndahangaha bagire ndidekaraye, imbaraga ntabwo nzabireka. kugira bajye baduha ibyo dukeneye. Ndasambana, mbibabwire. Umusore umwe Wicare mubizi. nyine umukobwa umwe Ngo gusambana aragenda ni icyaha. yaragiye. Naragiye Reka, icyo cyaha nzakizira. Ukabona igihungu ni cyiza, ni igisore cy'ikibogari ngo ariko mu ipantaro nta kirimo. Uwo ni umukobwa wivugaga ati noneho yarimo kuranga ahantu wajya gukura iyo miti kugira ngo wiyongere Gusambana nyine ni icyaha. abashe kubona ikimutunga. Icyo cyaha nzakizire. Ntareko umva. Asoni, njye ntabwo Abakobwa wabuza dufite muri iyi gusambana. minsi Ndahaga bavutse none mu ndidekaraye, mwaka ntabwo w'ibihumbi nzabireka. bibiri. Ndasambana mbibabwire. Yewe Wicare data mubizi. we, niba baravukanye umuriro mu maguru ntabwo twabimenya, Reka, icyo cyaha ariko nzakizire. baragurumana. Asoni, njye ntabwo wabuza Niba ari gusambana. izuba rya Kigali, Ndahaga ndidekaraye, sinzi ntabwo uburyo nzabireka. byagenze. Ndasambana Mu mwaka mbibabwire. w'2000 menya hari haravuye izuba Gusambana rirenze ni riva mu icyaha. yindi minsi yose, Reka, ariko iryo icyo zuba cyaha rihita nzakizire. Nari ngiye Njye kuvuga ntabwo wabuza cyane, nari ngiye gusambana. kukavuga. Iryo zuba ryashirije Ndahaga abahungu, ndidekaraye, ntabwo urumva, nzabireka. Ndasambana ryakira abakobwa mbibabwire. baraka nyine koko, Wicare ubushyuhe mubizi. buriyongera. Gusambana ni Abahungu bo icyaha. barashiriye, abakobwa baraka, Icyo cyaha nzakizire. ubushyuhe buriyongera, niyo mpamvu Njye ntabwo wabuza bafite ubushyuhe gusambana. burenze. Ndahaga ndidekaraye, Buriya Jack ntabwo nzabireka. yavutse muri kangahe? Ndasambana Si muri bibiri? mbibabwire. Jack ari mu ba bibiri, ntabwo Gusambana yaba ari ni mu icyaha. ba bibiri tu. Reka, icyo cyaha Uyu nzakizire. umureba ni umwana mutoya. Asoni, njye ntabwo wabuza Indirimbo gusambana. ngubu yasohoye nabonye. Ndahaga ndidekaraye, ntabwo ndasambana mbibabwire. Irimo irakoma aho bita Jack Gusambana arimo ni arakoma. icyaha. Reka, icyo cyaha Mbega indirimbo nzakizire. ifite inkuru. Asoni, njye ntabwo wabuza gusambana. Abana biberaga mu mikungu. Ndahaga ndidekaraye, Yewe ntabwo data. nzabireka. Ndasambana mbibabwire, mwicare mubizi. Hari ibintu ureba ukabona Gusambana birakurenze, ni nta kintu icyaha. wabikoraho. Reka, icyo cyaha nzakizire. Njyewe mba narebye Asoni, nkumi. njye ntabwo wabuza gusambana. Aho namwe Ndahaga ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Mumubwize. Ndasambana mbibabwire, Biriya mwicare ni iby'u mubizi. Rwanda. Gusambana ni icyaha. Ati njyewe ndasambana, Reka, nta icyo n'icyankura cyaha mu nzakizire. gusambana, urumva? Asoni, Ntacyatuma njye ntabwo ndeka wabuza gusambana. Noneho Ndahaga ndidekaraye, hari igihe washatse ntabwo kutubeshya, ariko ndasambana nkibaza mbibabwire. nk'umuntu wabatije Wicare mubizi. Jack, Gusambana ni icyaha. akamubatiza akamushyira mu Reka, mazi, icyo cyaha nzakizire. nyine bikagaragara ko Asoni, yamubatije. njye ntabwo wabuza gusambana. Uvuga ati njye ndamubatije. Ndahaga ndidekaraye, ntabwo ndasambana Agiye mu mbibabwire. bazabona ijuru. Wicare mubizi. Iryo juru Gusambana ni icyaha. azaribona gute? Reka, icyo cyaha Noneho hari n'undi- nzakizire. Reka, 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 reka. Asoni, njye ntabwo wabuza gusambana. Ndeka nemere yuko Ndahaga iryo juru atari ndidekaraye, data uritanga cyangwa mama. ndasambana mbibabwire. Ariko Jack aramutse abonye ririya juru, Gusambana ni icyaha. harimo ruswa. Reka, icyo cyaha nzakizire. Njyewe nabona ko ibintu byaba birimo ruswa. Asoni, njye ntabwo wabuza gusambana. Ati njye ndasambana, Ndahaga nkora ibi, ndidekaraye, ariko ntabwo mana ndanamushimiye. ndasambana mbibabwire. Warabivuga agatanga Wicare publicité mubizi. kugira ngo tubashe kumenya Gusambana ni igiciro icyaha. cyasambaniraho, ahari buri Icyo umwe cyaha wese nzakizire. azabashe kugerayo. Ariko biriya ashobora kuba Asoni, bivuga njye ntabwo wabuza yanashonje. gusambana. Mugire mutabare. Ndahaga Jack ashobora kuba ndidekaraye, agaragaza ntabwo yuko asambana kubera kuba yashonje. Wicare mubizi. Ntabwo Gusambana abivuga ni icyaha. kuko atashonje. Reka, icyo Ndetse cyaha watanga nzakizire. publicité nk'iyi utashonje, Asoni, watanga njye ntabwo publicité wabuza kuko gusambana. yashonje, arimo gushaka abakiriya. Urumva? Urumva? Iyo ufite igicuruzwa utanga publicité yacyo kubera yuko bishoboka kuba abantu barimo kwinjira muri iyo nzu ucururizamo babaye bakeya, umusaruro utarimo kubona neza. Na Jack rero ajya gutanga ririya tangazo avuga ati njyewe ndasambana, ni uko yashakaga iki? Gusambana ni icyaha. Yari arimo gushaka abakiriya Icyo bamuyoboka, cyaha nzakizire. basore bashoboye kugura rero cyangwa abagabo. Ariko nta musore wajya kugura kwa Jack uko byamera kose, ni abagabo bajya kugura kwa Jack. Ndasambana Abagabo mbibabwire. bashoboye kujya Wicare kugura mubizi. kwa Jack, Gusambana ni nimugerageze icyaha. mugereyo mumugurire, mumuteze Reka, imbere, icyo cyaha umwana nzakizire. abone amafaranga yo kurya. Asoni, njye Biragaragara ntabwo yuko wabuza afite gusambana. gahunda, arashonje ariko. Ndahaga ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Arashonje kuko ntabwo ari izuba rya mbibabwire. Kigali ryaba ririmo Wicare kumwakira mubizi. gusa. Gusambana ni icyaha. Bigaragare yuko ushobora kugerayo ugasambana Icyo cyaha nawe ntugire icyo nzakizire. umuha. Asoni, njye ntabwo wabuza Ntabwo yavuga gusambana. kuriya kuko Ndahaga avuga ndidekaraye, nk'ufite gahunda, ndasambana avuga mbibabwire. nk'uwashonje, ni Wicare ukuvuga ati mubizi. njye ndasambana, induru Gusambana yayihaye ni umuntu, icyaha. ati njye ndasambana. Reka, icyo cyaha nzakizire. Ndasambana. Asoni, Ukabyamamaza njye ntabwo ati wabuza njye gusambana. ndasambana. Ndahaga ndidekaraye, Ariko ndasambana ndagushimiye mbibabwire. Jack, ndagushimiye. mubizi. Hariho abandi Gusambana basambana ariko ni icyaha. ntibabivuge, ariko wowe ntabwo Reka, icyo cyaha watwigishemo. nzakizire. Waragerageza abasore b'Abanyarwanda Asoni, ubabwiza njye ntabwo wabuza ukuri, gusambana. uburyo usambana. Ndahaga ndidekaraye, ntabwo Ngo sinzi umugabo wigeze kwihanganira ufite mbibabwire. agapepe kangana Wicare gutera mubizi. akagukirigita akagukirigita Gusambana ni icyaha. ukamwihanganira.